Enari muto mbere yuko mbaho gutya ndinandukanye n'iziniga zitacuka sakaba kahumwe uvuga sibuzima niga reba kuva hasu tapfukamye na kibona street iranzi niyo waza wewe nagupfusha wanca amazi nagucinyanja n'abapfugusa mbikura gutya ucyabuga cy'abamedita bashaka ishyamba nkunda ndi umuhigi barafitwe kuva MSA till now young nigga nje the evil nahagurukije imbaga injyana ndayizura nambukishije benshi n'uyu munsi ndacyabikora ubibona menye gusa undi basani mfabusa nini wumva subusa izazaza nge ndasa benshi tugira inzozi gusa siko tuzikabya tumenya aho tujya bo duhura nibo duha byandacyari muto amuhore y'umuntu wakunzi wa Sherina TV mazuba Sherina kamikazi z'abanyarwanda nizere ko umeze neza rero abari hirya no hino impande n'impande z'igihugu ba diaspora bacu no kuri muradukurikirana gatanu kandi biratunyura ndetse kadukora ku mutima nkuko nabasezanyije rero kuri kamera kuzo njyenyine ho ngiye kubyiga vuba mwakuza wenda ariko muri iyi minsi rwose munyemerere mbereka impano munyemerere mbereka abantu basobanutse abamama beza bafite impano kabisa abakobwa biteje imbere munyemerere mbereka abasore b'abahanga cyane n'imbere mu gihugu ndetse no hanze yacyo nkuko mubibona rero ibumoso bwanjye kubera kwihorera mu rubyiruko kubera gukoresha abana bakiri bato kubera gukoresha abajane maze no kwandura imvugo zabo ariko ni imvugo zaziryoshye by the way abantu mutazikoresha ni ukuri mwarahonda jwarumvise ariko ndabafite umeze bon umeze fresh nari bikagusa mana yanjye ndakwakira nte twinjire muri mugisha ni manege yanjye mwumve neza ijambo mbahishurire ifunguro ku meza abana banjye mbagaburira ibindi mufata nk'imikino ejo byakugora usigara uhagaze urumwe bisaba ikosora benshi tugira inzozi gusa siko tuzikabya tumenya aho tujya bo duhura nibo duha byandacyari muto wayemizanye ziracyabasubira inyenyeri magazini nayo ibamurikira naremewe cyitwa flo muri wapumbikosora nahagurukije imbaga injyana ndayizura nambukishije benshi n'uyu munsi ndacyabikora ubibona menye gusa undi basani mfabusa nini wumva subusa izazaza nge ndasa ndakora wapu bakora swap ndaba mind bagura mind seminari nibagiba ikiganiro ni iki kurugutura amatwi igikiriza yo ni bex rhb simona kurikire umugisha wanjye mbona nakurikiye niko ni Jay Perry wazuta ni ukuri kose ndumva wakomeza ukiririmbira ndumva byagenda neza akamugeze numva ngo wakapabro agama ayizi ndapfukamye ndashima nsabimana rurema every time I go that I do before the family now I want to do before my mother make it cash like yo remember you this jama nigga ibibi birarutanwa ukuri niko zimira speech sinagigira sketch sinakatira ibi byose birashira respect sinayigura rakapabro nagrayo kubera ko nyinshi mu mutwe most of the time ntabwo ndamwibuka fresh cyane cyane kabisa iriya ndirimbo kubera ko narayikoze n'ejo bundi ntabwo feza rizaza mu mutwe fresh ntabwo ni hano hantu ha mbere nshobora kuba ntanze freestyle yayo ni indirimbo nziza rero urumva ko mbona nakurikiye rakapabro rukubora wagakoze gutya yambara ikabusa ikote rikabuze alan niwe wanyambitse muri videwo ni nawe nyambika mu nsonso much respect kuri uwo muhungu rero abantu tumurangiye n'ibiraka bamwita city boy I know atuye hariya hafi nawe kuti kuri mirano yo kucyo ni umujane kabisa umugane kabisa afite ibyangwe bya fresh nanjye narahahahiye kabisa byataye umusore mu mwitege cyane cyane mu bantu bari muri entertainment hanyuma rero bex aranangira ati njye ndi producer ariko sinzigera nkora indirimbo y'amatora bex biba bintu bya gukora kariyeri yanjye muri kariyeri yanjye mfite indirimbo z'amatora zigera muri esheshatu kandi ni kumva nta yindi nakongeraho kubera ko n'ubundi ntacyo narangiye kuririmbamo gishya kidahari cyangwa kidasanzwe ni byakoresha
niba mpamagara nzakoresha izo mfite baraza kugira ngo nakoresheye uyu munsi wa none amatora tuyiteze mu kwa karindwi niko bimeze nta n'uwabivuguruza hano kizahinduka ni ibintu biri kiri gutegurwa umunsi igikorwa cyiza cyane abahanzi birimo producers ndibaza nibyo bintu biri gukora cyane muri studio ariko se niba atari ibanga Bex amaze gukora indirimbo zingahe z'amatora nge like ni nka 6 songs ndavuga uyu mwaka twitonde uyu mwaka izo maze guproduce yego ubonega uyu munsi wa none uyu munsi wa none sibyo urangiye kuririmba wenda ntaka kandi ucyangwa ntihimba indirimbo ushyiramo indirimbo za producers bahari ukareba abahanzi bari hanze ya kamera ukareba abakobwa ba make up list yego baraho ngaho bose ugatuza ukabarunda ukabashyiramo ariko wasohoka ujya mu studio hakaza indi vibe ndavuga right now Right now nta ndirimbo y'amatora nari nakora kubera ko Brazil ndirimbo z'amatora ababiza benshi zifite ibyo zigenderaho mu muziki rero nkora nibyo ziriya ndirimbo zisaba ndakeka bitarimo usanga ngo barashaka ibintu bya gakondo kandi ntabwo nkora gakondo ubwo byasaba ko umuhanzi ndi gukorera iyo ndirimbo ariwe ushobora kuzana iyo timu y'abantu bakora za gakondo n'ibishyi bakaza tugakora ariko ntabwo bivuze ko indirimbo isanzwe y'amatora yaba drill yaba amapiano mu matora yaba afropop afrofusion ntayikora ahubwo ni ukuba abahanzi b'ubwabo indirimbo bari gukora z'amatora ubwo ndavuga bari hano mu karere ka Musanze ziri loko cyane nyine ziri mu buryo buri loko uburyo bwo gusirimba ikinyenda ntabwo bashaka kugira ngo bafate wenda zino njyana turi gukora zimeze neza bazivange n'izo ndirimbo n'izo myandikire y'amatora ubundi abantu tuzabatemo kuko hari ahantu ntabwo azatora abantu bafite imyaka 30 gusa abantu bazajya mu makampani no kwiyamamaza azajyamo n'urubyiruko urubyiruko rufite injyana rukunda ubundi ikibazo kiri ku bahanzi naho nge producer ndarengana urarengana abahanzi noneho tuduhe mesaje abantu bategura amatora noneho bakazanamo abahanzi abahanzi bafite barahindurira injyana kugira ngo producer bizaborohere cyangwa se urabona biba bigoranye indirimbo za campaign ziragorana bacekinga buri lyrics umurongo ku wundi bakareba ko nta kintu wavuzemo gitandukiriye amategeko agenga iryo shya kuri kwamamariza most of the time rero ntushobora gufata indirimbo ya urugero FPR mutangire kuzanamo slang z'imihanda hahandi tuzitanga kugira ngo bazifate bazabashe gutuma tujyana nabo kuzirimba hose bo barabyanga babashaka indirimbo zabo zifite umwihariko bo nibo babyanga ntabwo ari abahanzi tubyanga bigatuma rero duhindura natwe namwe injyana hanyuma rero Bex ntarakwirukanseho ndagushaka cyane kuko ndaje nati ndamubaregeye nkata uyu munsi dusanga gahunda ije akayimura yanjye kubona byari umwanya ariko ntabwo nigeze mbura umwanya wo kuza gukora ikiganiro ahubwo twaje umuvandimwe wanyu aproachinze ntabwo nari mmerewe neza wowe wanyu aproachinze ndwaye nari ndwaye kijya gihe ubu ngubu nibwo nyine natangiye kumera neza ndavuga reka manze nitabe nawe umuntu wa mbere mu bantu bose hano aproachinze nawe reka rero nitabe bwa mbere bazabyumva harimo nk'akandi gasuzuguro ariko njye ndi n'umufana nakoze subscribe ndamareba ibiganiro byose most of the time nashyiraho na comment ifite comment urugero hari ishobora gukorana na mereje ubundi hariho comment hari yariyo bigeze gukorana na jazz nabwo hariho comment niyo wakoranye n'umuhanzikazi bita Tiffany hariho comment Tiffany the makeup artist hariho comment urumva ko mba narebye tu cyiza cyane hanyuma wenda Bex usanga ukorana na Meiro ni umuntu navuga ko ari twe tumufata nka king sibyo wakoze cyane ni umuntu w'umuhanga cyane mu bikorwa bye Meiro uno munsi wa none ntabwo akora ikintu ubona ngo ashyira indirimbo hanze nyinshi cyane ariko umunsi wa none niyo yasohora korabo
korabo ya meiro byanze bikunze twese tugeraho aho twa turi twese korabo ya meiro itugeraho hari na bese yisangamo n'uwa muhanzi wundi ni Boston for Boston yes yisangamo hano hari ho gise vase nziza urumba ko nawe naje ari nkishyuza yego naje ari nkishyuza nuko nyumba yaranyuze iryoshye nayo bije nk'inshuro nkenye ngo nabakoze challenge wabonye ko nagarutse mu cyo yeah of course can't thank you guys hanyuma kwisanga nk'umu legend nkuri ya mukora na collabo jagwa imbaraga ki cyangwa se wabyiyumvishe mu gute wumvishe wo muri wowe ari izihe zindi imbaraga wabora kuye muri biri ya bintu okay actually ntago nca ku ruhande cyangwa nge mu bintu byinshi ngiye nta kintu numvishijemo ndi gukora indirimbo na Meyo kidasanzwe kubera ko ntago ari indirimbo ya mbere twari dukoranye twize gukorana indirimbo birapfa biba bigeze gukorana indirimbo nawe yishize hanze studio ngate studio nakoreraga miti yirukana urumva nago bigeze ya byiza ahubwo ahantu byabere byiza ni kuri kuri kurugendo rwanjye rwa production as a producer hari kintu yongereyeho cyane cyane no ku muhanzi bita Boston ari we nyiri indirimbo naho nge nago ari ibintu bikomeye sana kubera ko Meiro ndamwemera kandi nkunda ibintu akora ariko no kuba yaraje mu ndirimbo aricyo byongeyemo ariko bitanavuze ko niyatanayizamo bitari kuba yaboostinga urumva ntabwo naca ku ruhande kubera ko ntabwo turi mu gihe ushobora gukora indirimbo cyangwa ngo niko ukeneye undi muntu kugira ngo indirimbo ijye hejuru ahubwo wowe ubwawe uburyo wafashe umwanya background uburyo byose wamwateguye ariko ndakeka ko dukora indirimbo option ya nyuma ntabwo yari Meiro ubundi ni njyewe wabwiye umuhanzi kuba yahubwo yahamagara Meiro impamvu narimubwiye ahamagara Meiro ni uko nahise ko Meiro naza mu ndirimbo we nka Boston afite ikintu aramwongereyeho nanjye ntabwo ari kinini cyane nk'uko nakikubwiye gusa at the end of the day ndamushimira buriya Meiro ni umuntu w'umugabo cyane byatari ni umuntu uri hambo ni n'umuntu wubaha ibintu bye ni umuntu wubaha ibintu agezemo kubera ko iriya proje buriya Meiro mbere yuko ayizamo iriya proje twari kuba twarayishyize hanze ariko Meiro akizamo habayemo kongera kwitonda buriya indirimbo yaratinze izanamo n'ibibazo hagati yanjye n'abanyiri indirimbo ibintu bitajya bigenda neza sometime kuba unprofessional mu kazi nabyo bibaho ariko urumva ko Meiro akinjira mu ndirimbo ntabwo nabibaze nka Bex w'umuhanzi nagiye noneho kuri Bex w'umuproducer nagombaga gushaka uburyo Meiro agomba gufita ingana na iriya beat akajyamo neza beat kabiye kugira ngo kuba Meiro ari mu ndirimbo bifite ikintu biba byakongera ku ndirimbo cyane wow byiza cyane njye Meiro ndamushimira kuko uyu munsi tuzajya turi kuri Sharona TV iyo naproshinze nk'umusani runaka nkawe nkaguhamagara nkubwa Bex ndashaka ko uza kuri Sharona TV kandi I'm sorry nta mwanya mfite ariko ndi kuyipanga nzaza noneho nkavuga ni uyu munsi wa none nkahamagara Bex na none akambwira ati okay ni narwaye ariko I'm fine ukaza kuri TV yawe ukaza njye mpita mbifata nk'ikintu gikomeye byatari kuko mba nakiriye umustari of course ibyo mba nakiriye umuntu wahatari kuko ega inyuma yawe hariho abandi bana bakiri bato rero niba abana bakizamuka niyo tuvuga ngo niyo mpamvu tuvuga ngo dufite young generation yes niyo mpamvu tubivuga so uyu munsi rero uyu munsi ntabwo navuga ngo best ni young generation never ntabwo naba nkabije ntabwo nari nzi icyo gihe nari young generation mvuga ngo uyu munsi nakirinde superstar nundi mvuga nta muntu uzantera ibuhenga ariko nzi navuga ngo Bex yaje kuri TV nta kintu yongereyemo kuko nyine afite izina rye yubatse kandi yatwaye ikintu gikomeye niyo mpamvu navuga rero nti Meiro byanze bikunze nawe yaje mu ndirimbo ari abasanze ari audience tutari dufite mu ndirimbo ubwo atararajyamo ariko we aza audience yariyongereye ndakeka ko buriya buriya narishimye ntushobora kubyumva narishimye ariko na Meiro ntabwo nigeze mbimubwira kubera ko Meiro
tuziranye igihe kirekire yo mubwire undi mushima agira bikana murambira sometimes ugasanga turi kuvugana nabi kubera kumushima cyane mero muzi ngiye nsimbuka igipangu atari ya story ya Bruce Melody na Shaq ngiye muzi nsimbuka igipangu hano muri Stade Gorillana kugira ngo njye kureba show ya Melo simbuka ku murenzi kugira ngo njye show ya Melo sasa wewe njye gukora hip hop njye gutangira music career yanjye nayitangira igisanzwe ariko nari mvuye hagana he nari mvuye hano Musanze hano Musanze nicyo cyari igicumbi cy'umuziki nyarwanda icyo gihe music yari iryoshye ku rwego rwo hejuru bya tara nari afite indirimbo yitwa hari undi waje most of the time iyo yabaga ari kuyiperforminga ngiye ntabwo naserebraga narahagararaga ahantu hamwe kumva nkumvisha amatwi uvuga ati ibi bintu birashoboka kubera ko yayisohoye mu gihe nta miziki yasaga kure yari ihari uvuga ngo iriya ndirimbo hari undi waje mu yakoze kiriya gihe ubu ngubu nibwo abandi bahanzi bari kuzikora bari gukoresha amatype beat n'ibyo urumva byamuhe kuraje nzamuka ngira na Bugoyi ngira Rubavu kuba narumvishije umuziki mwiza uza kuba narumvishije rap nziza noneho nkanagera no kubona umuraperi muzima muzi tuziranye nageze iriya hirya urumva narangira kuraje of course kuraje iraza wenda naguce mu ijambo hari akamera uvuze ngo iyo ndirimbo ari kumira bakumvira shaka tv atavuga ati iyo ndirimbo se namera yigira yigera nkanjye bakapfura ku iyo ndirimbo yatumye vex arese yatumye vex ahagarara akavuga ati ndashaka gutuza nkumva iyo ndirimbo ari ndi waje iyo ndirimbo ukuntu imeze kera nyiri umupetire narawumuhanzi iyo ndirimbo nari nyizi mu mutwe ariko uko nagiye nyine mbi umuhanzi ujya mu byanjye nawe yibagiwe ariko ngo nyine babona babarigi maze nyaririmba something like that yeah yeah kuko nta kibazo byafatira ku indi ndirimbo yawe nta kibazo indirimbo yanjye okay yo nigat ko dukora non stop ijoro n'amanywa nakuryama biti natamira n'inzu kwama frozi bazisuka ntizivoma ndi kuri kintu ndimo munyenga ndimo istuzo na ndimo miga back in again miga ndimo we get on the street nyita ruganzo sore na shemu n'injuri top biyo no hudu n'injuri ha ngaho vuga vuga uvuye ho ubu mbona nge ndi kumurimo tageti na kibi n'ubukaro vura muri gare na biziro no gita staff winjire biti ure ku rugambo buri munsi bumva imirindi mba ndi gushaka ijana kuri ndi n'inyisha kuya ndwanye ubutindi chuck is a paper nkagura ibindi Yeah. This was up. Okay. Is it ndo maze ntarapa. Ni cyane naho ukora kwa jano muziki ko yikora mugani. Byatumye ariko nero ngira ngo byorehera abahanzi, byorehera abanzi. Kubera noneho abahanzi ubwo bari muri studio bagakubitana n'umuhanzi, biraborohera. Cyane cyane ankwereke ngwereza urugero. Dari ndirimbo ya Sweet Life yitwa Zimya abantu bayirebe muvango ni ndirimbo yatworoheye kuyikora kubera ko nabahanzi ndi umuhanzi abwo ngo akongeraho n'icyo kintu cya production ariko urumva byaroroshye kubera ko kuyandika bya ishobora kuba yaratwaye iminota 33 kwandika iriya ndirimbo ya Zimya Sweet Life urumva bazana amagambo duteranya twinjizamo beat ama idea kandi ni ndirimbo yasohotse irabibakorera kabisa ubu nabo bari mu murongo umeze fresh kubera iriya ndirimbo banafite n'izindi ndirimbo bari gupanga gusohora gusa urumva ko byaroroshye no gukorana na ba Melo byaroroshye kubera ko kuba ufite Melo mu ndirimbo ufitemo na Bex mu ndirimbo wowe Boston urimo ntabwo ushobora kwitwara nabi muri iyo ndirimbo kubera ko uri kumwe n'abahanzi bimaze n'igihe ya biroroha cyane kabisa byiza cyane hanyuma mfite amatsiko backstand ari muri hip hop ariko wowe muntu w'umuhanzi ukwespira akavuga uriya muhanzi we arye nibyo na Jean de nzagera kuri izi nzozi nifite 19 mfite 20 21 nari mfite inzozi zo kuba hari umuhanzi ni referaho nkaba nareba mvuga ati uriya muntu ushaka gukora ibintu nk'ibyo ariko uko nagiye nkura ngenda na andasitandinga icyo ati ari icyo ari cyo byagiye bigabanyuka bya bintu ahubwo ntangira kwireberaho muri ngewe nkaba ati ngewe noneho muri muzika ndi nkora nshaka iki ubu ngubu umuntu mfite wenda umuntu navuga nkurikirana ibikorwa bye cyane ni Kanye West
yeah. Kanye West ni producer akaba umushoramari akaba umuntu umu artist nyine umuntu umunyamideli just afite ibintu byinshi cyane bitari music gusa kandi nange numva mu buzima bwanjye nta umunyamuziki gusa abwo naba no mu businessman of course kujya nshoramo sa urumva nyine ni inspire yaho none no kumva indirimbo z'abahanzi nta kintu na kimwe ngendeyeho just biza bwazo gusa tu nakuvuga ngo uyu namwumva ikindi kandi abahanzi burya bo bacu hano mu Rwanda nibo buriya numva cyane kurusha abahanzi bo hanze kuko ubu music igeze ku rwego rwo hejuru ku buryo usigaye uri proud kuba wakumva indirimbo first indirimbo ijana z'inyarwanda kandi ukazumva iyo first indirimbo ijana ikavamo ugashyiramo izindi ijana ukaba wakumva nk'indirimbo 500 mu gihe kingana n'iminsi 5 ariko z'abanyarwanda just biguhereza courage most cyane cyane ko abenshi ububazi uzi uburyo kariyeri zabo zatangiye nzi kariyeri ya symphony nzi kariyeri ya Ariel nzi kariyeri ya Kenisol nzi kariyeri ya bimwe mu myaka 6 mu muziki nyarwanda umva ngo twagiruka kubona umuhanzi nka Kid kugiye cyaho kama ukama ni waje avuye Rubavu nawe ahita agira number one song on boom play number one song everywhere Kid muzi vuye Musanze nawe ahita fata number one ubungubu ubwo meruka kurera Kid ari number one kuri boom play ari number one kuri Joe Mark ku mapolisi agiye atandukanye urumva rero niyo muntu njye nasuje ngo ati bo congratulations ariko kubera ariko we nari nabiswa za umustari ari ubizi kugati one day nari ndi kubera ko n'abajama twabaga turi kumwe n'abajama benshi twagiye tuganira haba n'abanyamakuru twese batuzwa kide za umustari ariko twari dutegereje ngo ryari kubera ko umustari murahura man ubibonamo imivugire imyaktingire mu ndirimbo ze ni ibintu twese tubona ko bigiye kubera zavamo ikintu kinini ntabwo tuzi ngo bizaba ryari harakantu uzi ko teta njye nayumvishije umwaka ushize mu kwa karindwi na ari uburyo then to the hit azi gupromotingamo ibikorwa bye akora ikintu ariko akagihoza mu matwi y'abantu nubwo yari ataba bagifite officially ariko kariya karirimbo to the hit atangira kugapostinga numva turi lyrics bwa mbere numvishe lyrics zitafata ariko uko njyewe nyine agatunda afurike umujyana w'umushuti wanjye producer yankwi twari mu modoka turi gutraveringa ashyiramo agatunda namubwira ati mani fana niyo ndirimbo ati iyo mara niyo ndirimbo arimo akahana namubwira ati wapi iyo ndirimbo ndikumva nazi ibyo bintu ngo agatunda ndikumva napinze ariko tugiye muri club muri uwo munsi yayumvishije mu gitondo nimugoroba tugiye muri club barayikina nibwo bwa mbere bari bafunguye amaclub tuvuye muri corona ngiye kumva numva abakobwa bose bari muri club ya ndirimbo bari kuyiririmba nuko bigenda ndasebe biri producer muri bano ba young generation ntu bari kuza nabo umuntu uri guha amahirwe ninde kuba yakora Juda hari bavanga abantu bakiri kuzamuka nyine na uzi aho undi muntu tudivuga tuti tugushyizeho ibiganza wa mwana we nawe mwana agenda nyuma ya Kid turekurende nyuma ya Kid buri ari kambwije Juda na mera music ye na nubwo nuko nahora mu navanga na mera music ye ariko buri avanga afite umwihariko Juda na ahora ufite kirisimba muri studio badashobora kuba bamuhereza umwanya ngo yisanzure ariko
vanga afite umwihariko. How? Urabona bose rero koranye ibiganiro nabo by the way. Bagakora koranye even na na Juda turakora. Ngo abantu bakagira ngo uyu ni umuntu umwe. That we never. Abantu batinye Juda. Na. Ni bari rimba kimwe na bari okay kuba bajya kuririmba kimwe nuko bakorera mu studio imwe cyangwa bakaba bafashwa n'umuntu umwe ubabusa na rimba so byawe ugabisanga usanga wumva umuntu wandika indirimbo zaba ari umuntu umwe cyangwa umuntu ukompoza ama melody ari umuntu umwe ariko Juda afite umwihariko ku giti cye ariko na vanga afite umwihariko ku giti cye uvango vanga araririmba indirimbo ukahita ubyumva ko na roho yiri gukora roho we umuntu ari kuririmba nyine ukahita ubyumva nyine ntabwo ari ngombwa ngo uhatirize amata noneho bikajya kuri Juda Juda hari uburyo bamuvangira lyrics zitangana n'imyaka ye kandi ibyo bintu nabyo bigira effect kuri music yawe ugasanga nyine bamuhaye amagambo nyine ntabwo biri kungana n'igihe cye ariko Juda nawe ahuye n'umwanditsi mwiza w'indirimbo nawe yagira indirimbo nziza cyane kandi mu gihe kuva muri 2016 kugera muri 2024 nta wundi mwanditsi w'indirimbo za R&B cyangwa se Afrobeat cyangwa umuririmbyi twa twakagize mwiza kurusha abo ngabo babiri kurusha Juda no kurusha na na vanga umwanditsi mwiza twari twagize nawe agira amera nk'ubivuye muri Joshua ariko n'ibyo bihe naho umwanditsi mwiza wongeye kugaragara batone ari hejuru batone ni umwanditsi mwiza afite n'amakuru ko batone nyine ariwe wandika ibyo bintu yego ariko urumva nyine nimba mvuze Juda ugomba mvuze team yose niko ibyo bintu byose urumva na batone hari ukuntu yandika ariko nawe nazagakosore akandika ajya amenya ngo uno mwana angana gute afite imyaka arasaza ingana n'abantu ni iyihe kugira ngo bidufashe hanyuma producer dufite producer element tukajya producer keys yande uriya ya buri muntu yagutungura byatari ugiye kuvuga ngo wemera uyu nguyu buri muntu yagutungura ariko ikintu nemera cyo ni uko umuntu bita Prince Keys afite sound yihariye noneho kubera ko element nakagira sound na creativity mu ndirimbo ze no kuba ari umwanditsi mwiza n'umuririmbyi mwiza nabyo birakora ariko ntabwo nabagereranya kubera ko ntabwo wagereranya producer uyu munsi njye kuguhereza urugero si uri kubona inkuru yo gutrendinga ya Bruce Melody chati Billboard icyo kano kanya ubwo kuva biriya bintu byabaye producer wa mbere uri mu gihugu ninde ni Prince Keys ariko burya umuproducer wa mbere wageze kuri uru rutonde mbere y'abandi bantu yitwa Mad BNS ni umunyamusanze niwe wa mbere wageze kuri uru rutonde noneho yaba yanakoze album iba number 2 UK undi muproducer wageze kwa biriya bintu ubwo hari mu kwa gatatu k'umwaka ushize ni njyewe indirimbo yanjye iyo nakoze ya melodi iri kuri ni ya 8 yanjye ari ya 3 kuri Afrobeat iyo ni ya 20 yanjye ari ya 21 abantu bagiye no kuri Instagram yanjye ushobora kubisangaho narabipostinze urumva rero ntabwo ushobora gufata umuproducer nk'umugereranya n'undi ngo uvuge ngo uyu ni umuhanga ntabwo ari umuhanga kubera ko production ni ikintu rusange kuba umuntu umwe yabyitira wenda nabo bafite amazina nk'abaproducer bakuru barakora final touch ariko ubisanga yari ari guproducinga ubundi producer wa mwiza bitewe n'umuhanzi bari kumwe kubagereranya rero biragoye wanze kugira umuntu ariko mugani wawe ibyo nzi ntabwo aribyo kanaka ahubwo ziri nta mu producer wita kizi kizi subira muri studio mani uve mu bitangazamakuru ureke kwihangana na mugenzi wawe jya muri studio ibikorwa byanyu nibyo bizagira ute nibyo bizavuga kandi mose abo bantu baba bahangaye hano mu rwanda tugira ikintu ntabwo nzi umuntu wazanye icyo kintu ariko kiza narakirebaga kera dukora music muri 2014 na urwango rwarabaga muri music ariko ugasanga urwo rwango ruri mu bantu ariko byihishe
ariko ahantu dekati yaziye dekati na kasuku ubundi niwe bari babiri inyuma nagiye ngo timu A ngo timu B ngo B biriya bitarana ba bamushinze game ariko baragenda batuza abahanzi nyarwanda urwango noneho urwanya ariko kujya competition ariko competition nari n'ikintu bita urwango ariko ari kuza amashariki ngo kurogana ngo nibyo ngibyo ariko uzi gufata umuntu nka Medi w'umugabo w'umunyamateka bingana kuriya ngo ni ukugira ngo umutwikire ngo ukajya umubwira ngo Medi ngo ni ikibwa ngo Medi ngo ni iki ngo umugore ngo aramukubita ibyo ntari bibasa ariko reka kumwita ikibwa niyo nuvuga ngo promotion yawe iri best kuki yari best ubu ngubu wenda basigaye bafite umuntu uzi gutukana kubarusha bita Godfather ariko yari best kuri violence Kasuku ndabona abantu baramukunda ariko Kasuku njyewe kabisa nimba ari no kundeba nta kintu na kimwe ntabwo munsi ntabwo tuziranye ariko mbere y'uko abantu bagukunda abanyarwanda kazi barimo ideni ugomba kuzanabasamira imbabazi buri muntu wese ufite WhatsApp ya Gasuku arabizi ko Kasuku yagiye afata abana banafite imyaka iri munsi ya 16 bafite 17 18 ngo ni uko ngo hari umujama ngo wafashe video yambaye gusa Kasuku akazi posting urikumva icyo kintu ugasanga video ya mushiki wawe iri hanze ngo ni uko ngo nyine harayemo agakosa barifata nacyo ayo twaramugaye vraiment urumva ya ntabwo byari ibintu byiza ntabwo ari ibintu byiza kabisa Kasuku nawe ntibaza ko yari ikosoye nsigaye mbona yibera mu bindi bintu ariko bya bintu byo gutukana rero cyose yababikora batukana njye mwebwe ko YouTube yanyu mudashyiraho imyaka yo kuvuga ati hari umwana udafite imyaka 10 hari umwana ushobora gufata fone agasanga papa yarebaga Kasuku yajya kumva Kasuku ari gutukana ese umwana w'uyu munsi ari kureba kuri YouTube wamukura he ubona ari ibintu biri crazy rero byinshi reka iki kiganiro cyacu tuzagire part 2 tusanze n'abantu uduha umurongo w'indirimbo imwe muza Jay Polly ku muhungu wacu wabikoze niyo mpamvu umunsi wa none tukwishimira TV tuvuga tuti Jay Polly icyubahiro byagenze bikunze afite hip hop nyinshi afite indirimbo nyinshi ariko nagira ngo noneho yinjire mu ndirimbo ye noneho urebe igitero cye hanyuma rwose rero biragenze njye nakuze ndi umufana wa Riderman mu gihe Riderman yari arimo na Jay Polly nyine ari abantu uri kubona ko ari goats ebyiri biragaragara n'abantu barabije akenshi bakunze kuvuga ngo foringa nka Rider kubera ko njye nakuze numva Rider ntabwo tough game nigeze numva ndumva ariko nakuze nakunze movement nakunze movement zabo sasa kubwira ngo izi ndirimbo za Jay Polly amazina ariko n'amakara se ariko nashobora kuba nazirimba hari abantu bari kuzirimba ariko ntabwo nazirimba ntizabagemo ubusanga ntizabe gusa turirimbire kuri garasori wa Riderman mbese ningiri kuri indirimbo z'abanzi ndagukosha na byatari Riderman ndakwibutsa kare karirimbura ndazizi abo turiwe ndabayombyi mbona aha hanze kubwira ko njye ni star ko nashobora ukunda umukobwa umwe ibyo yararengana shu uzo mu mahirwe sinzayapfusha ubusa nzakora jete mana urataha abo twagiye muri studio ndi kumva bapfuye ngo ndirimbe mbahe ibiganiro hanyuma rero nta kibazo duseseze n'umuziki wawe nta kibazo wa mugani nawe mvuye gupromotinga abandi kandi uretse hari nta kibazo mfite umushuti wanjye buri gihe nanze ino fura ahita avuga ariko bro fura zaragushiranye nawe ndi kubona kubera ko ariyo bonye numva yuzuyemo njyewe ubwo iravuga ngo nari muto mbere y'uko mbaho gutya njye nandukanye n'izi niga zitacuka sakabakaho umuvuga si buzima niga reba kuva hasi utapfukamye nakibona street iranzi niyo waza wewe nagupfusha wanca amazi nagucinyanja n'abapfu gusa mbikura gutya utya bugacya bamedita bashaka ishyamba nkunda ndi umuhigi barafitwe kuva MSA till now young niga njye ndi evil ndufite icyaka cy'ishyane misayo kiri muto
abakunzi ba Sherina TV ndabasuje. Abahanzi bose b'umujyi wa Musanze ari abakora n'abadakora ndabasuhuje. Abaproducer bazimye n'abaproducer bari mu kazi Musanze ndabasuhuje. Ubwo n'abanyamakuru muri Musanze badufasha, n'abanyamakuru bagiye baduca, ariko Kimengo ntabwo tuzagera, ntituzagera nabo ndabasuhuje. Tuzasubira utaha rero. Yeah, murakoze cyane.